igiye gutaha wigendere sibyo nabwo amafaranga ahagije ticket arayifite wigendere ibisige nzimenye yakira atakira kuko aho bigereye ntacyo ushoboye igiyamenye nago rwo usiko bajya bacumugane ngo urugo rubirutwa na gereza siko urugo kimba narutwa na gereza kuba umwana wange rurimo mbishatse nahumbya gato mu masegonda kuko umunota ni munini nta nuwamenye irengero ryawe nta nuwazamya aho baya mpa cyangwa ntuyaka mbishatse nahumbya gato mu masegonda kuko umunota ni munini nta nuwamenye irengero ryawe nta nuwazamya aho baya mpa cyangwa ntuyaka Nu ai curat mâinile. Să mai iau un pai, cam grebo, nienge, dar nu e grebo, asa. Tu nu mă rămâi, tu nu ești cu care nu mă la voi. Nu e nimic, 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 batangiye kutuvumbura uriye rero kandi nizere ko umuti wampaye narawumuhaye niba narawumuhaye ntapfe ntabwo ibyo ngibyo nabizira reka mubwire ubugore kivuga ugira ni ubumwe mu gihe igikorwa nakuzaniye utagikose urumva nta mafaranga nago ubwo se nago amafaranga yikira akazi waje gukora ntiwagakoze ntikarakemuka urumva ntushobora kuyana ndakubwiye ngo Teneza neza uratsembye. Umva nkubwire, njewe Joy kandi ni menshi ngiye kugushyira hanze ngushyira habona. Watinze. Tugiye kubishyira hariya hanze. Ntabwo njewe Joy. Yaba we bose bakumenye. Baramenye nawe bakumenya urumva. Nge nzahita nitahira nigendere ibyo nakazi kawe. Umva nkubwire, ubivuze. Ukasudutsa umunwa ngo ugiye kuvuga ngo ibanga. Nawe ntabwo warara wenda cyora kutarara mu rundo noneho rako nakomeza nkabaho nawe ntabwo waguma ubu yanye nyenye ucitse porongye joy ucitse porongye joy ntabwo uzankura iwanyu ndahazi nyamajya munsi yinda mwe yiye kubivuga genda mugabo wa yase ndatenya Mamadia. Karam. Kuki wenyine se byageze bite? Oya, oya po. Mbabarira, mbabarira kandi mu buzima. Ngwino inde wino tugende aho basi. Ngwino tugende. Yina tuvuga. Oya ngwino kiyumvira muko narako. Ngwino, ngwino. Urabizi ko ndi mushiki wawe ndi mukuru. Umva ariko po. Ntano gunyira mu buzima. Ngwino hano. Tasone. Ngwino, koma nutinya kuza. Tamba kuza hano. Niko po. Koko umuntu tuvukana n'umusaza wanjye umpemukire bigezeje ahangaha umva ukuntu yirengagize burya kuko uyu muntu avuye mu cyaro akagera i Kigali baravuze ngo abanyakigali mwese muri abagome koko burya niko mubayeho bivuze gutyo koko ntabivuga uzi ko ufata nka mama ukurikije ibyo wankoreye koko uzi ko uri mama wanjye umfata nka mama reba umwana wanjye urupfa apfunge ndihanura mureba Ni kubera icyo ushobora kumpemukira bigejeje ahangaha Diane agapfurupfu nkurungu aguye mu rugo rwawe ukaba nta kintu ushobora kuba warambwiye kandi ubizi Mubyukuri Erega nta nubwo ushaka kumbwira ngo mubyukuri Mama Diane rwose ndabarimye ngufata nka mama warandeze wankoreye byinshi n'ibi byose ureba mfite Bivuwe watumye mbigira Bikumariye iki ubu ngubu ni umwana wanjye abiguyemo witwa ngo waje kumugirira neza ngo azanzamure none akaba aguye mu rugo rwawe Madiya nanjye ndababaye cyane utabona mba ntuje kuriya mba najije mutwe na buri icyo nkora buriya
ibibazo kuba ntarabikomeye. Nawe umugore wanjye uramuzi uburyo ameze. Namubonye ngeze hano ni kuki utasonyoreza umwana wanjye ngo garuke cyangwa wamunyakiraga ikine waruzi ko umugore wateye gutya. Ndamubariza umwana ntiwari kugira ngo hari ndamwirukanye. Yende ibyo ubonye ne wagira icyo ufasha ariko Madia izira ry'Imana. Nkaba nagambira kukugira nabi nkaba nagambira kugira umwana wawe nabi kuko Diane ni nkaho ari mushiki wanjye. Po ntago mbyumva nta nubwo binashoboka kugeza ubwo we utinya ni kuki utabimbwiye hari ndana bivirwa n'umuntu wo hirya deshe w'umukozi mu rugo tutagirana icyo dupfana. Madia nagira ngo mbaze ibyo mbaza gukemura muri uno uriya mugore. Diane abanza apfe neza arangire bamuhambe ubuno bimbwire. Madia yarababaje ntabwo icyo kintu gena gitekereza ariko uriya mugore ufite hari uko ntameze. Nange ubwanjye hari mbona zananyice kuko n'umusazi wagira ngo yari yamavuye wagira ngo mbese sinzi ibyo yabaye nta kintu kizima ashobora gukora ariko mu Madia se kuko nta jambo ushobora kugira mu rugo uri umugabo ese ba Madia niba umugore asigaye asuzugura kuriya mubwira ikintu nta cyumva akambwira nk'ishinzi kuko mu Madia gira uti n'ishinzi wivuga ngo akambwira nk'ishinzi ahubwo se arinze n'ishinzi ahubwo mu Madia byinshi ko wabibonye koko kubiza umugore umugore mwasezeranye wapfa kugakora amafuti n'ayoze mwasezeranye kuri Diane kugira ngo apfe oya ariko mu Madia ntabwo ariko bimeze njyewe polo nshaka kujyamo njyemo ikibazo uriya mugore rwose de buryo namwikiza mu Madia ni ukuri pe nanze kubikubwira kubera impamvu impamvu yihe po reba uko Diane wasanze ameze sibyo iyo nza kubikubwira nawe ukagwa muri koma koko mukarwara muri abari kubyumva ntibari kuvuga ngo mugire ibibazo mwembi wanjye umwana na mama yibageze ibibazo none se ubundi ubibyo afite biroroshye kuba ndeba umwana wanjye ameze kuriya asima Madia koko wari wakwihanganye ko Diane rwose nzakora uko nshoboye yenda nashaka konti yanjye igasigara ariko ko nzamu ntitaye kuri ibyo rero genda bona ubuse urabona nataha Diane hamusiga muri urugo nkagenda nkicara nkatuza nkazajya ndyama nkasinzira igende kubona rero uri bumume yaba yakize abatari nkamuhambira nkamucura ahubwo se aho kugira ngo umujyane wamfashije basi wowe uzi umuntu wamuvura uriya mugore ko ntakimwizeye ukampa umuntu akamuvura ukamujyana ari muzi ese ubundi urabona ngo azano muvu yumva oya nta nubwo ndi kubyumva wirakarega wikoreshwa n'umujinya mfasha ahubwo ufashe umfashe umenye ko ndi musaza wawe sibyo po we shaka icyo gukora genda umva ntago nagufatira umwanzuro mu rugo rwawe ariko jye umwanzuro ndi bufate n'umwe wanyine wo gucyura umwana wanjye ukaziba na wenyine we n'umugore wawe kuko ibyo mukoreye birahagije ndabona ibyo urugo binyamiye pe seri ndagira ngo umubaze umusobanurire uriya muvuzi mukuru we yazanye uramuzi yavuga ko yamuvanye yambwiye ko yamuvanye mu cyaro cy'iwanyu ubwiswe uko muyane niko namubona ntawe nzi sinzi yose rwose ni abankubeshya ntawe nzi yasere igihe ibintu bimaze kunyobera pe yambwiye ko uriya muntu amuzi ndetse hari umuntu warwaye ibintu nka biriya w'iwanyu akaba ari umuvura agakira nta muntu iwacu arwaye biriya bintu ngira ubundi sinzi impamvu ubuhumyi mu giti mu byiti indwara iri aho ngaho muzana abaganga nk'abari reka nkubwire Paul njye icyo nzi neza cyo uriya si mukuru wanjye yanga Diane ni ko utubwira ngo ajya kumushakira umuvuzi ariko ubundi uriya mukuru wawe si byo wenda kubona uritonda kandi wanamfasha uriya mukuru wawe koko ko amaze kundembya mugirire sinzi ngo nakubwira ngo umukorere cyari ku kintu cyose uzakora ntabwo nzakubureminga kuko yararengere no ako nawe urancanga ni gute nyuma y'ibyo abonye byose kubera Diane aza akakubwira ngo agiye kuzana umuvuzi uvura Diane ukabyemera twese hari icyo utambwiye nyine ntacyo numvise ngiye kamubwire impamvu mu bintu ntabyumva neza byo kumuzana umuvuzi wenda rero byinshi ubona baraguhisha ibyinshi byinshi yigeze kumena umutwe Diane amubika mu kabati none ukumbwira ngo uyu munsi nibwo agize umutima wo kujya kumuzanira abaganga kumbi kumbura mukuru wawe ni umwicanyi ni umurozi ni igiki
njye nagiye mwihangana kenshi nkabihishura nakora ariko nanjye narambiwe naramukarabye niwe wamwishaki nyine gukora icyo ushaka oya ariko njye ntago nzakomeza kwihangana semuri seri nkuri bimaze kunyiranga ahubwo hari n'ibibazo byange byabaye uruhuri byisukiranyije none nabaye inkuri kunyagirwa n'imvura y'ibibazo Mose sozikambiye mama wa Diane ibyo uriya mugore wanjye mukorera byose kandi Mose sinanakimwe atazi ntanakimwe atazi ariko nawe ndamwumva reka mama Diane yantutse mbese byambabaje ndavuga nti subwo koko noneho ngiye kuba nk'ikintu cy'ikigoryi ndi umuntu w'umugabo mu rugo rwanjye birumvikana yagutonganyije birakubabaza ariko nanone abantu bari mukuri Diane wowe warangiye ufata ibintu byoroshye umwimu umwanya nka nyirarume ndese se bijya kubizi kwa kazi mu by'ukuri yuri umuyobozi ahantu hari byinshi ubona utasigaho ngo kandi uzabibazwa hari ibyo bangiza bikangombwa kubishyira ku murongo rero ariko icyo ngiye gukora ureka nkubwire se nkubwire ibanga uriya mukuru wawe sibyo ureba ko nk'icyo gishuri ngiye kugira uko nkora nkurikije uko umwana mwiza ariko mukuru wawe we ntabwo nkimufite mu mutima wanjye namusibyemo no kuba aranga no kuba amuvugisha nuko ari umugore wanjye kandi aba ariko ubundi ntabwo akiri mu mutima wanjye kuko yanyeretse ibibi yanyeretse uko ate niba ariko ate niba ariko yavutse yanyeretse ko ari mubi ntabwo yasigaje sibyo seri reka nkubwize ukuri ndabizi ko uzi byinshi n'ibyo mbwiye ntarenze ariko nuko bimeze pe kiri poro narakabye ese muzakomeza kubana mudakundana kubana twa divorce twakoze divorce umuntu nta mwana dufitanye ngo azambaze ibiki n'ibiki nzemera mpombe tugabane ariko ntakane nawe maze bane kwihute Mă zic că zine. Da, mă numim Lucaze. Mă zic. Că te lăsa cu cum ați zărit. Uria, ai curiero. Reți nu cu direcție cu nu cu cum ați zărit cu adicin o ceampa pe ceva cozi. Uria, cu oră ghie, cu mama Diane, Dio Diane, va mă curere viose. Uva, oara mea mucierie. Waramwikiye kubera ko uriya mama ukomeye ufatana mama uriya ni wandeze arafasha atuma niga ni nawe utumye ngeza ahangaha ariko bamubwiye biriya bintu ubwije ukuri ukuntu yahutse yarantutse bikomeye kandi mu by'ukuri yego wamubwije ukuri ariko warihuse njye ni ntanze kubimubwira kubera ko urabona mvu kumuzana mu cyaro yarananiwe asanga na Diane afite kiriya kibazo ndareba ndavuga nimbimubwira akareba uko umukobwa wameze ntananiwe yari bitagwa muri koma ase barabarwaye babiri ariko bagira iyo niyo mpamvu nacecetse ndavuga reka bitware gake mbaze ibyo muri cya Diane urwaye sibyo namara gukira nzamubwira nangira inama ku bibazo ufite mu rugo uburyo umukobwa abayeho ariko rero rwose reka nkusubize njyewe mbona nakosa nakose ko narimubwiye kubera ko waranambwiye ngo njye mvugisha ukuri yaraje arambwiye ntabwo ni umuryango ambwira ko ari mama Diane sinari nzi yuko atabizi kuko nubwaga mu mwo muryango umva ko nawe ushobora kuba yenda warabimubwiye nta n'ikibazo yisanga niko mpita nkoresha ukuri kandi wibuke ko wambwiye ko ngomba kujya mvugisha ukuri nti sinari kumubeshya kandi ukuri nkuzi ari na mama we niyuka ko twiye tuvugana no kuri telefone amamagara amubwira uburyo Diane ameze yaraje rero asanga ninjye arabimbaza amubwiza ukuri kose niba narakoze ikosa ntacyo bambabarira ariko ntabwo naretse ko ari ikikari ikosa nakoze ntakosa wakoze cyane gusa icyo wakoze ni uko wabyihutishije ubundi biriya bintu byari gutuvuga kuri jyewe buriya mama Diane ariko ntiyamfashe ndakuba ntaramubwiye ukuri ntaramubwiye biriya mbere akabyumva nawe yaketse ko hari namubereye umunyakigali nkamubera mbese nkamubera indyarya ariko kuba aravugishije ukuri nta kibazo ariko nyine kubera ko byihuse byateye ikibazo buriya ashobora no kutanyizera
bigatuma afata umwanzuro kuvuga ngo ajyane Diane atakize kandi ntabwo nabimwemerera nanjye buriya kubera ko se ajyanye Diane naba mufashije iki naramuzanye ngo yige nanjye mwishyura ibyo yankoreye ushakira ubuzima bwiza ntacyo birumvikana ariko njyewe impamvu nabivuze nabonaga nta kibazo uri butere gusa niba byateje ikibazo na usinzira kumbabarira kubera ko n'ubundi byaravuzwe ariko nzi ko wenda biri barakaze aho ngaho kugeza oya nta kibazo ubwo bindi nanjye namenye uko mbyitwaramo ntacyo ukomeza akazi kawe niko kubangamira sibyo nta kibazo sawa sawa ariko ndiye reka nkubaze ubundi wumva gute kuki wumva nawe kuki wumva nawe ntabwo numva nawe nuko nari nicaye hano njyewe narakubwiye ngo ninzajya mba ndi guteka ntukegere igikoni nimba yararwaye akazi ko guteka kakakunanira nkaza kukikorera ubuje kwicara hano umara iki nuko nari mpicaye ntabwo nari naje kukugira cyangwa urashonje ok umenye ushonje reka nze mpuzanira ibyo kurya si byo nta kibazo umenya ushonje ashe cyatumye uza kwicara hano hoye ndanagutamika ntugire ikibazo ndanagutamika ibintu ugiye kumpa ni ibiki ubwo ugiye kumpa ibiki asama nyine nguhe asama akira irya vuba ndavuze ngo irya pfukama hasi ibikora ni ibiki nkende kumuha umuneke kubera ko bahereza umuntu umuneke ariko cyose ubundi igihugu kidakubita imbwa cyo rimeze pfukama Fukamahasi ndakurambiwe twumvikana cyangwa gukubita ikintu gito byo narakurambiwe nakubwiye inshuro nyinshi umva byo Fukamahasi navuga ko harimo aransakuriza rwose uramukubite nk'igihe oya mukubite ikintu muza wigira kata nagukubitira ivide nkakora irumva nuko nanze gufunga waje kwigira ibiki ufata umuntu ukamutsira ibyo umuneke nkakora ntabwo uzi ko uri kumwangira umva Clean it.
oya ago naye se ufite hungabana no yitugira namahirwe byibuze basakazongera ka umuntu muzima agomba gukanguka kandi nago byagomba kuri ya mwana mbabara rwose Chibu ya maraso macheyo. Macheyo. Kupita. Kupita. Sana hana. Chishuti, chishuti jo ampare. Chishuti. Kuka mena hama asari. Chambore. Chambore. Ama faranga yose yamushiki wanje. Ura yama cyane nabo yama. Gose ura yama n'amafaranga. Unahekesha ibyo wa n'umuse. Wica. N'amafaranga. Basi nzayasha. Basi uzamura mawo basi. Uzamura mawo. Hello. Kandi ngo usinze njya kwita cyumwe. Ya my baby. Nuse n'ego ndi kutumva ariko. Sibyo. Of course. Nu, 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 nu,